Nanjye ndi umumotari nitwa Nyiringabo Jacques. Ariko imbogamizi turi guhura nazo mu muhanda ni ukuvuga ngo uragera mu muhanda ugasanga umuntu arahagaze nk'uko arateze moto, tugakurikiza amabwiriza twahawe na polisi yacu y'igihugu, tukabaha umuti bakisiga, twagera ku gapfukamunwa tukabipfa, tugasanga nta gatambaro ko mu mutwe afite, tukamubwira yuko bidashoboka ko tumutwara kuri moto kuko atakambaye, tukamureka tukagenda. Urumva ni igihombo kuri twebwe, kandi none natwe ntabwo twemera gutwara umuntu utagafite kuko duhura na polisi ikatwandikira. Mutuvugire rwose bajye bava mu rugo bafite agatambaro ko mu mutwe. Mwakoze. Mwebwe ubundi uruhare mufite mu kurinda abagenzi ni uruhe? Usibye kubashishikariza ko bagomba kwitwaza ibikoresho, mwebwe ibyo musabwa kwitwaza murabifite? Twe turabifite byose biruzuye. Urugero twahera kuri ya rukoro, dufite arukoro twaguze, nanjye ndaguhereza nkakurasiraho ukisiga. Urugero nk'uyu nguyu wamara kwisiga wambaye agapfukamunwa, ubundi tukakubwira kwambara n'agatambaro ko mu mutwe nyine urabona ko nanjye nkambaye. Ubwo ni ibyo turi kubafasha kugira ngo twirinde icyorezo cya coronavirus. Ariko mwari mumaze igihe muri mu ngo, coronavirus yarabahejeje mu mazu mutabasha kuza mu kazi, kuba mwarongeye kwemererwa kuza mu kazi mwabyandikiyeho? Ni ukuri twarishimye cyane, turashima perezida wacu udukunda cyane, turabyishimiye. Ni ukuri mbere se mutaragaruka mu kazi ubundi imibereho yanyu yari gufasha? Byari bigoye cyane kuko n'imfashanyo ziriya bavuze ngo bagomba kudufasha nk'abamotari ntago twe benshi ntago twazibonye rwose. None uti rwose kuba twongeye kugaruka ni ishimwe rikomeye cyane. Turashima perezida wacu Paul Kagame. Amasaha yagenewe yo kuba bageze mu rugo muri kuyubahiriza? Njyewe nk'urugero ntaho i Masaka iyo bigeze nka nimugoroba byageze saa mbiri n'iminota 40 namaze gufata umuhanda wa Remera Masaka, ntaho nageze mu rugo saa mbiri n'iminota 55 rwose nageze mu rugo. Ikibazo muhura nacyo mu kazi nyuma yo gusuzuma ni kiriya cyongere cy'abagenzi? Ubungubu njyewe ngende bari kunyishyura kuri momo nyine, bakoresheje momo, harimo abafite amafaranga mu ntoki. Turi kubabwira nyine bose bafunguze konti muri mobile money kugira ngo twese tubashe gukoresha ikoranabuhanga. Abari kuza se bayafite mu ntoki muri kubigenzamo? Ntabwo turi kubatwara rwose, ntabwo turi kubatwara. Turi kubivuga kuko urumva nagize umugisha wo kugira ngo nsubire mu kazi, mfite umuryango. Ni ukuvuga ngo ninakira amafaranga ntazi ahantu yaturutse nanjye ndi bwandure coronavirus, banjyanikanye. Urumva rero ni ikibazo. Rwose jye nabitangiye kuko hari abantu benshi ari kumbwira ngo ufite 300 aravunje, nkamubwira niba udafite mobile money shaka indi moto, kandi nzi neza ko n'abandi bari bubikubwira. Hari uwo natwaye mu mujyi biba ngombwa ko duca ahantu arafungura, yanyishyuye akoresheje mobile money amafaranga 500. Icyo nababwira ni ugufatanya twembi kuko umugisha twagize wo gusubira mu kazi ni amahirwe akomeye cyane. Ba nyir'inzu bari batumereye nabi. Mu by'ukuri ubu ngubu turashima Imana ko twongeye twasubiye mu kazi cyane rwose, turashima bose bagomba kumenya ko tugomba gukoresha ikoranabuhanga batwishyura kugira ngo twirinde coronavirus. None uhise unahaha? Abo bana barasaga rwose. Ubu amafaranga mwatangiye kuyabona? Amafaranga ntayo ariko abonetse makeya no gukora ibishoboka. Ubu ni ukuvuga ngo wowe nawe hariya muri iriya minsi mwari mumaze wari ubayeho nabi? Ubuzima bari hatari rwose, ariko n'Imana igenda bigenda neza rwose, usanga nta kibazo. Muta hari abantu baje binuba bati inkunga twahabwaga ntabwo zatugeragaho twese, bigatuma n'imibereho irushaho gukara. Wowe nk'umumotari utarakoraga wari ubayeho ute? Ewana rero natwe byagiye bidutangaza cyane,
icyorezo cyaje uhagarara nk'umunyarwanda nk'abandi bose mukabyakira uko biri mugafatanya na leta kukirwanya n'iyi nzara yaza ukizirika n'abana bakizirika ukabona mugisutseho neza nk'ubuyobozi ikijyanye n'ubwirinzi se uri kugikora uti ikijyanye n'ubwirinzi muri aka kazi ubwirinzi bwo urabonaga twabushatse umuti urahari nawe ufite aha ngaha mbese muri makeya wenda bagenzi ni we kibazo mugenzi araza agahita yicara kuri moto ariko twebe twabaye nawe nk'abakoranabushake gukora nk'abakoranabushake ntabwo muri iyi minsi yaje gukora dushaka amafaranga kandi ijana ariyo aturaye ubu turi gukora uje yihuta ashaka kujyaho ukabasukamugaze hano dufite n'imiti borudoro ukabasukamisha umuti akisi agakaraba warangiza ukamutegera kwambara agapfukamunwa neza ukamutegeka kwambara agatambaro mu mutwe abasore ukababwira yuko bagomba kubona agomba kuba afite ingofero agomba gushyiramo mbere yuko yambara kasike kugira ngo turebe yuko twahashya iyi korona virusi ntitube twabasha gusubira mu rugo baratumije dufatanya na leta rero tukabakoranabushake mu minsi ya mbere tukahashya iki cyorezo twese tubishyizemo imbaraga ntituzongere gusubira mu rugo ngo inzara ibe yadufata ubutumwa kuri bagenzi bawe batabyumva kimwe nawe mbo cyane cyane bitewe n'ishuri banyuzemo n'abajyaga bose n'abatumva barumvishe urasanga buri mumotari wese ahantu ageze ari ukubanza akaba iya mbere kubwira umugenzi ibyo agomba gusabwa kugira ngo azi ko nakora ikosa rimwe twese azaba dukuye mu muhanda nkange ni nkora ikosa rimwe nkatwara umuntu atubahije ibisabwa akabasha kwanduza abantu yangaruka izangiraho nawe mugihe n'abandi bose bagiye twongere dusubire mu rugo icyo rero nicyo twahagurukiye kurwanya kugira ngo turebe yuko twafatanya na leta nk'uko yatwizeye ikabona ko igomba kuturekwa tukajya mu muhanda tujyemo tuyifasha noneho kurushaho noneho duhashye icyorezo nk'abamotari yego yego korona virusi gahunda ni ukuyitsinda noneho ikigeretseho abamotari twebwe dushaka kugira ngo tugaragare nk'abantu bakoze igikorwa gikomeye kugira ngo iyi korona virusi itsinsure iveho noneho nk'uko babona yuko moto arizo zabaga zakayanduje cyane noneho aho ariho hagaragara imbaraga zo kuyitsinda turabyemeza rwose kandi amabwiriza twarayabonye tunaguma mu rugo twize byinshi turi seriye turi siriyasi ntibushaka gusubira mu rugo ejo no sepa batavuga uti njye sinshaka gusubira njye kabisa gusubira mu rugo wapi naje nje ni ukuza n'umukoranabushake nkaza abantu bose ntanga amahugurwa ku bantu batumva kwambara agapfukamunwa icyo ari cyo ntanga amahugurwa ku bantu bumva ko umuti udakoreshwa bakabifata nk'ibyoroshye bakumva yuko gahunda ari ukugira ngo korona virusi icike ukamenya yuko ugomba kuza kuntega njyewe ufite ingofero yo mu mutwe ku mudamu afite igitambaro mu mutwe ahasigaye ibintu bikagenda neza tukayitsinda mu minota mikeya ariko gusubira mu rugo ho kugira ngo two kuzasubirayo ni uko tuzubahiriza amategeko ya leta ibyo ikigo cy'ubuzima kidusaba tukabigeza ku bandi bantu n'abatabyumva bakabasha kubimenya ariko bari kubyumva neza iyo ufashe umuntu ukamuhereza alukoro ari umuntu w'umugabo ahita avuga ati bya bintu ni siriyasi nta muntu uri kubyoroshya bose babonye ko turi siriyasi nta mafaranga menshi dushaka icyangombwa ni uko tubanza kubibumvisha noneho nabo bakajya ku murongo mata twibwira kugira ngo abanyarwanda bamenye umuntu utanze bugufi mbo nitwa Hakizimana Jean d'Amour nkaba nturuka i Kanombe aho bita mu Busanza ku kagari ka Karama umudugudu wa Karama mugenzi wawe atubwiye ko hari abagenzi bari kuza batujuje ibisabwa icyo kibazo muri kukibona urahura nacyo kandi n'imbogamizi kuri polisi no ku rwego rw'umutekano no ku rwego rwo kwirinda covid mu rwego rwo kwirinda covid abagenzi bakagombye kuza buzuje ibisabwa kugira ngo nabo tubashe kuba serivisi inoze ikibazo muri guhura nacyo mu kazi kanyu nyuma y'uko mwari mumaze igihe muri mu ngo ni ikihe kijyanye n'abagenzi bari kuza babagana ni icy'abagenzi batabasha kuba bafite udutambaro no kuba batabona kutwemera kwemera kutugura kugira ngo babashe kutugendana ntabwo barimo kutugendana abagenzi kandi nibyo nibo bireba ubwo rero hakaba hari izindi mbogamizi z'imiti ya ferwakotamo nayo turimo kugura isa nayo itujuje ubuziranenge mu buhe buryo naguha urugero nk'uyu muti ntibinzi niba wabasha kuwukoresha ngo urebe
witeye ku kaboko ntabwo ari urukorose wamenya ari urukoko cyangwa ari amazi aho nawasha kutubwira uwo muti sinzi noneho ubwo twabasha no kubibaza abapolisi bamwe ariko nabo bakibura igisubizo kandi barimo kutugurisha twese byatuyobeye ni ukubangura gushyira ku ntoki ugashoka ntabwo ugaragara ko ari amazi cyangwa se ari arukoro ntabwo ari arukoro ifatika uyu ni uwo gutera ngo muri kasike uwo ni umuti wo gutera muri kasike ngaho nta mwanzi umuhanda wumva umugenzi amaze kuvanamo kasike mukamuhera ni ukuvuga ngo mbere y'uko ujye guha umugenzi kasike ubanza kuwuteramo niryo tegeko rihari wari ukagira n'uwo umugenzi abanza gukaraba mu ntoki ariko iyo yose ni arukoro bigaragara ko ari arukoro iyo rero ntabwo ukaraba mu ntoki se n'utera muri kasike ntabwo ari bimwe ntabwo ari bimwe ntabwo bihuje watweretse si wowe uyu ni wo mu ntoki uyu ni wo wari kumeze neza umugenzi wari akubwira akubwira itandukaniro ry'uyu nguyu n'uriya karabyo mu ntoki ikibazo kiri kuri uyu muti ntituzi niba wujuje ubuziranenge kuko nta mbaraga ufite nta muhumuro ufite umeze nk'amazi icyo nacyo ni ikibazo ngo twifuza ko baduha umuti ufite ubuziranenge kuko uyu nguyu urawugurisha ariko se mota kuba mwarimu umaze kiriya gihe kingana kuriya mutari mu kazi noneho kuba mwakagarutsemo mwabyakiriyemo babyakiriye neza kubera ko nyine twasubiye mu kazi kacu natwe tugomba kubahiriza ibyo badusaba urumva nta kindi kintu mugaruka mwarimu ubayeho muti muri iriya minsi ubuzima birumvikana bwari bukomeye nawe kurya udakora bitekerezeho kurya udakora utasubizaho udafite n'aho ukura ibyo byose byabaga ari ikibazo biragaragara uyu mugabo wubatse gutunga umuryango nta kazi ufite wabibona gutya mva n'ibirebire ntabwo aribyo nabasha kubasobanurira ariko n'ibirebire birakomeye nyine nawe urabyumva nyine icyo bita gupfa kigabo nyine kandi umugabo iyo cyose agomba guhagarara ku muryango we ubu mwiteguye gufatanya na leta kugira ngo mwubahirize ingamba mu bishoboka byose rwose tuzakora iyi ni mubazi se ikunoza yawe iyi ni mubazi ya pascal muti we mubazi wamaze kwishyirishaho ariko ntabwo irajya ku murongo ntabwo irajya onurayini ngo ntabwo iratangira gukora ntabwo ziratangira gukora muririnze mu buryo bwose kabisa ubu iyi sanitayiza hano ntiyahava ubu nta mumotari utayifite munamubonye mwamuvuga muti dore nguyu ni izina rye kumanuka kugera kuri dore balance urumva rwose mutuvuge ahanini ngewe ikintu kiri kumbabaza nta kindi kuba wari ubonye umugenzi dore abagenzi bamwe bari kutubwira ngo twamenyereye kugendamo amaguru ngo nta mafaranga noneho wagira umugisha waba umubonye ugasanga nta gatambaro kandi noneho ugatinya kumutwara kuko nawe uri buhure na polisi ikakwandikira mu by'ukuri ngo batubwirire bajye bava mu rugo udafite ingofero ashaka agatambaro udafite agatambaro byibuze aba afite ingofero dukorane neza muta ibyo bintu byivugira uti mwabagenzi mwe mwitwaze ibisabwa byose kugira ngo mugende kuri moto turabasaba abantu mwese mukoresha reba mo hano ubabwire bari kutureba turabasaba buri wese uzi ko neza ava mu rugo azi ko ari bukoreshe moto ni ukuri mugerageze muve mu rugo mufite ingofero cyangwa se mufite agatambaro natwe turatwara nta mbogamizi waba mukoze turabasaba kandi biteguye kwishyura bakoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga buri wese yiteguye kwishyura akoresheje momo cyangwa se eyateri mani turabatwara rwose